ubwo ku ishuri ugikubita banga yo gukopera ku ishuri ubwo ni ahandi supervisor azajya guhoza amaso mu examen mu teste rero no kubita none na banga yo gukopera no mu rugo nabyo ko nabone link bageze hati umuhungu wacu ari kuririmba gukopera anabishyikiye ni ikibazo ni saga danje ni saga rero iravuga ngo gace ndakopera kuzamura agapepa birimo kumvuna ayaya cyama kasupavayiza kagahindukira nkazamura pepa question pepa ikiyagera mitamura. Ikaze kuri Swati TV show, tukaba twakiriye abahungu babiri bakora umuziki nyarwanda ndetse bafite n'inzozi zo kuzawukora bakamamara bakagera ku bihangange n'ibyo tuzi nk'aba King Soul n'abandi muzi mwese. Ni karibu akoze cyane ariko makuru mfite ndi gukura ahantu ngo uyu muziki ngo murawiga nibyo ahubwo twarawize mwarawize. First of all reka tubahaye ikaze nanone bwa kabiri babita abandi. Njye nitwa Shina P, niryo zina nkoresha kuri platform za Shina P. Mugenzi wawe yitwa gute? Njye nitwa King V, nanjye niryo zina nkoresha platform zose. Shina P bisobanura iki gereranyije? Shina P, Shina byo murabizi nyine icyo bisobanura. Narakiyise kuko numvaga nyine nshaka gushininga nyine gukora ibintu birenze nyine nagaragara nka shininga mu maso y'abantu to naho P rituruka ku izina ryanjye nizwe n'ababyeyi ari ryo Prince. Okay, mugenzi wawe nabanze atunyurize ndumva amazina yanyagoragoranye uko nagagoranye. Njye banyita King V, ni King y'umwami and then V sobanura voice kubera ko ari comment z'abantu benshi nagendaga ndirimba bakavuga ati cyakoze uririmba neza mpita nita King of Voice, ni King of Voice. ukiraho gatoya ugifite mikoro ndagira ngo hari ukuntu ikiganiro iyo kugira ngo gitwike hari ukuntu ubanza ukanyurizaho n'abafana bawe kuko voice nini n'iki bakabanza bakumva niba ari Dubai. Tugerageze nk'akabumwa umutwe tunaba tubwira wanditsemo duke ubakubitireho tubanze twumve. Hello, I don't know what I feel now. No, basi nyumva line ashize iminsi myinshi numva nazo kombi nakubona byumva mu mutima sinzi ese wowe waribwa kunde mbwira hari wowe wanyumva I feel crushing. That is my song with a crush. Thank you everyone. Reka dukomeze kuri mugenzi wawe nawe twumve aduhera abafana ijwi rye twumve nawe. Hari brand song dufite ni cover ya Thermometer ya King Soul manuka mu wallahi when you King the trend fashion juguniraga pepa ubwo nicyaye ku rugi kureba ndakoresha amacenga dore profe yigize n'imiti niyamiriza ngo dukora imiti urabye hirya yaguko n'ibiti ngo pampi remeda n'uruyanze kumupeza kandi nibagiwaga pepa ndabona ngiye kuraburiza nzavuga ikimbere ya mama. Murakoze cyane turacyari kuri Swati TV show. Abakunzi bacu mukomeze murebe ibiganiro tuzajya tubakubita buri cyumweru buri kwezi. Ejo bundi turazana iyo bita Kivumbi King n'iyo bita King Soul muri studio yacu muzajya mubona ibiganiro byiza. Abahungu bacu turacyari kubetira imiziki. Murakoze cyane. Dusubire mu buzima busanzwe ubundi dutangiye ubundi byaje gute mwabyumvishemo gute kuririmba?
kuko uretse hari abantu benshi baba bafite impano, hari ababa bafite impano yo gukina umupira, hari abafite kubyina kinyarwanda, hari ababa bafite kubyina ibisanzwe. mwe byaje gute kugira ngo mubyiyumvemo gutyo? ubundi umwana afite inzozi nyinshi. iyo ukiri muto hari ibintu byinshi wiyumvamo, ukura uri muri bya bindi ngo nzaba umusirikare, nzaba dogiteri, ariko iyo utangiye gukura ugeze muri segonderi bitangira guhinduka. njye ngeze kuva kera nakundaga umupira, ariko nanone umuziki ari wo wa mbere, nkunda umuziki byadanje ku buryo niyo habaga igitaramo mu rugo narabatorokaga nkajya mu gitaramo. ariko nyine ngeze muri segonderi nibwo natangiye noneho kubigaragaza byadanje, ntangira kujya muri stage nyine bikamurura aho umuziki uri nanjye ntimabure tu. sinzi n'ukuntu gutyo nyine birangira naho ngiye studio nkora indirimbo. nese hari ukuntu uba ukunda umuziki, uwukunda cyane, ariko muri famiye cyangwa mu rugo ababyeyi mama na papa bakaba bavuga ati umwana wacu najya muri ibi bintu arabikirara, yinjira mu zindi ngeso gutya. wowe ababyeyi ubona bagupromotinga? urebye iyo gitangira nyine hari ukuntu baba batabyumva neza, ariko gake gake bagenda babyumva. ariko ngewe mbona ababyeyi banjye nabo bakunda umuziki cyane, ko hari na komenti bajya bampa kuri YouTube channel yanjye bambwira ati komereza aho ngaho, binyereka yuko banshyigikiye tu. reka tubaze na King. harya ni King? Yes. King wa King sire gute wa King? Ni fuego. namba kadio babarira. Cyewe cyakoze. Nise King, umuziki wundi byaje gute? warabyutse inzozi zaraje, byagenze gute? cyangwa iwanyu mufitemo n'undi muntu wigeze gucuranga kuri gitari kera ku bwa basokuruza? tubwire nawe muri make ukuntu byaje. ubundi sinakubeshya, umumere cyakoze niwe numva nshobora kuba narakuze mubona muri korali nayo y'ababyeyi. niyo muntu wenda navuga ko nabikomoyeho. naho ibyo kubyumva byo mani bagenda babyumva, especially noneho bashingira nuko we bakuzi tu. niba babona n'ubundi hari utuntu yirirwamo hirya no hino, ako se niba bavuga ati ikintu cya mbere umupete wacu tumuziho nukararurwa n'umuziki gusa, nta kindi, nta mayoga, ntaki, bavuga ati n'ubundi bigiyemo bizana gutunga kabisa. mu rugo se ubona babyakira gute? mu rugo ubona bagupromotinga mu buryo buhagije, cyangwa baravuga ati umwana wacu noneho aratunaniye kabaye? biterwa n'icyo nkoze. hari nyine nka product ukora ikaguteranya n'umubyeyi, kuko ushobora nko kugira nk'ikirori ugasanga wowe ugiye gupafuminga umwana kure, kandi uri butahe mu rugo utarabona amafaranga yo kujya muri ghetto, ugataha bwije, mu gitondo ugasanga bibaye ikibazo mu babyeyi. mubimanaginga gute iyo mwabonye nk'akaraka runaka n'ababyeyi? mubimanaginga gute? iyo byagenze gutyo mani, kubera ko umubyeyi ari we muntu wa mbere uba ugomba no kwizera no guciringa nawe nyinshi bijyanye n'ubuzima bwawe tu. mbere y'uko ujya muri icyo kiraka urabanza ukamwerekana afishe nyine, akabanza kubona ko byanakomeye. mbere y'uko ujya nko kuririmba ahantu ukabanza ukabimwereka nyine tu, ukabanza ukabimwumvisha. bigusaba atayemo, ariko nyine nibyo biba birenze, nabwo ugaruka niyo ryaba ari ijoro akagukingurira. Okay, turacyari kuri Swata TV show, turacyari kumwe n'abahungu babiri twatumiye. abahungu rwose murabyumva ko bazi umuziki sana, tukaba tugikomeza kubahereza kuri za mpano. turagira ngo tukiri aha ngaha hagati mbere yuko tubabaza ibindi bibazo, turagira ngo mwongere mudukubitire akandi kantu gato abadukurikiye bataza gusinzira. murabona yuko ari n'amahumbezi rwose, akayaga kaba gakubita iminsi minini. turagira King muri rya jwi ryiza nyine dukubitiremo akandi kantu gato kugira ngo bigumye biryohe. wenda before man, iyi banga tugiye kubakoma yaraduteranyije. duteranya kuva school mana boro twiga kugera nyine ku babyeyi tu. boro ni kava yateye momete, naho brand new song ubu ngubu dufite kabisa. ariko nyine iba kava iganisha ku bintu by'ishuri cyane. none umubyeyi abavuga ati se ishuri pete wanjye bimeze bite ku ishuri, ibintu biba biri kugenda, cyangwa nyine abafite amatsiko y'uko uba wifashe. noneho twe tugende twiraburize mu ndirimbo tuvuga ati ni ugukopera. urumva ibyo ni ibibazo bibe biraje. ubwo ku ishuri ugikubita banga yo gukopera ku ishuri, ubwo ni ahandi supervisor azajya guhoza amaso mu ma examen, mu ma teste,
noneho kubite noneho na banki yo gukopera no mu rugo ajye ko nabone link bageze hati umuhungu wacu none ari kuririmba gukopera anabishyigikiye ni ikibazo ni saga ya danje ni saga ya danje rero iravuga ngo gace ndakopera kuzamura agapepa birimo kumvuna ayaya cyamaka supervisor kagahindukira nkazamura pepa question paper ikiyagera mitamura nibibazo jye narinze bihita bigenda ayo nkaryama ku ntebe nk'agafena mba mbibona yuko icyo nsigaje ari ugukopera. I want to trace well I paper I got 3 solo question no skipping question cause I want to nawe yitorere miss ni fresh nyine aho ngaho uretse gato mubaze iyo ngiyo niyo yateye saga ku n'ababyeyi barayizi atavuga ati se question paper n'ibiki hagera ugahita utera icyo gikurikiyeho nyine ni ugukopera gusa ni nziza nyine ariko nizeye ko atari ko bimeze ku ishuri aya ntabwo ariko bimeze ahubwo nisije ibishobora nko kubibaho no mu bigo by'ahandi ariko nyine kuri twe bitari ariko bimeze tuba tubona ko ari brand yako n'ubundi baravuga ati umuhanzi nicyo bita ubuhanzi ari avuga ikiriho cyangwa se ikizabaho cyangwa se icyabayeho urakoze ngo adeze mugenzi wawe n'ijwi ryiza cyane tumve kiganiriza abadukurikiye tubanze twumve hari tayari mwana ni cool ndabona mwese mwaje mumeze neza ni OG ngato umuntu kirimo gacyati tudukomeza n'ikiganiro niyo ndumva nza kopera nubwo nifatwa nzirukana wallahi mwana yakiva ibyo cyangwa mfashe njugunyira agapepa ubwo nicaye ku rugi kureba ndakoresha amacenga dore prof yigeze minute niyo wamiriza ngo dukora imiti urebye hirya yagukoma ibiti ngo pampi rapa remeda mu yanze kumupeza kandi nibagiwe agapepa ndabona ngiye kubaburiza nzavuga ikimbere ya mama wow ni fresh cyane murakoze ariko yakozwe mu producer bita Overbeat muramuzi akora haraseje mu Kondo nawe arabizi cyane bamuyoboke kabisa Overbeat gukora amahiti umuntu nyumva nawe turashaka kuzamutumira mu kiganiro cy'abaproducer tujya tugira hano twumve imikorere ye niba ari sawa none se njye mfite ikibazo cy'amatsiko mbabaze numvishe njyewe mufite amajwi meza ariko urumva nibaza ubundi kuki mwahisemo kuririmba iyo njyana hari injyana nyinshi cyane iyo mushaka mwana kwirindira iz'Imana cyangwa se mukaririmba na hip hop dore urubyiruko rw'ubu basigaye ari abarapera benshi niyo kuki mwahisemo ako kajyana of course ntago umuhanzi ari umuhanzi w'injyana umuhanzi ubundi aba ari umuhanzi ushobora kuririmba injyana zose ntabwo byagutungura ejo kuba twagutamo indirimbo y'Imana ejo tukarapa ejo tukarimba R&B cyangwa se Afrobeat byose birashoboka haryo bakwita Shine P King ese groupe yanyu ni groupe ni crew niki ntabwo ari groupe ntabwo turi itsinda ahubwo buri wese akora ku giti cye ibyo dukorana bari nka collab gusa turafashanya turasapotingana nkaba namusapotinga ku ngoma ye wenyine nawe akansapotinga bityo tujya dukunda no gukorana collab nyine kubera turabona cyane okay tukiri kuri King nashaka kukubaza mubona intangiriro yanyu n'intumbero zanyu naho mushaka kugera naho mushaka kwifuza kuzagera mubona nyine bisaba iki cyangwa se byagenda gute cyangwa se igihe kizagera mugacika intege gucika intege ko nako nanone icyo bisaba ni abantu ibintu ni abantu iyo harimo abantu nyine ibintu bigenda neza kabisa
twe tuba tubona nyine aho turi tuba twifuza nyine every time niba uyu munsi dukoze nk'iyi banga ejo tugakora iri hejuru yaho kugira nyine tugende tuzamuka gutya rero ibyo bintu byose ntabwo wabikora udafite abantu iyo ufite abantu nyine biba bimeze neza cyane kabisa nibyo yabirenze. Abantu banjye mumurikirana kuri Swata TV show urabona ko dufite abahungu bazi umuziki amajwi yo barayafite umuziki barawiga turaza kubigeraho mu kanya ku kigo bigaho ikiganiro kiracyahari ufite ubufasha n'inyunganizi yazabafasha urumva nta bahungu bashoboye nimero turaza kubikurikirana nyuma turebe uburyo wenda hagize n'ubufasha buza igihe bigiye bigenda gutyo ukabona umuntu abonye ubufasha ntawamenya iby'Imana sibyo. Reka mpite nkomeza ku kibazo nari nibajije cyo ku ishuri murakiga cyangwa amashuri muri yarangije kwiga n'undi kagiye gutoboka mwana kagiye gutoboka kabisa. none se King ubundi ibintu mubivanga gute n'amasomo nibyo mwiga cyangwa hari n'ibindi mwiga ku ishuri bifite nyine ahantu biba bihuriye tu ubundi twese twiga multimedia rero kwiga multimedia uba uprofita cyane ibintu byo kuri audio ibintu byo kuri video yandi nyine muzamuri nko kwiga bakabajyana muri studio as practice nkajya muri studio mugiye muri pratique ugahita wikorera nk'indirimbo tu none wajya no muri video ugashutinga ni ibintu nyine yabibangika ntabwo bituvuna kabisa ntabwo yabavuna cyane rero bishatse kubanira na audio mujya munyuzamo mukabamwa kwikorera wow ndumva ari sawa kabisa. tukiri aho ngaho mwiga hehe kwiga i Nyanza lycée murarangiza uyu mwaka turarangiza umwaka none se ubu ngubu ikindi kigoma cyane turakibona ryari ko mbona hari abantu bajya bambaza ati ba basore ngo VP ati nta kigoma barakubita hanze na byivuge wabona dufite indirimbo nshyashya ntabwo twajya tuvuga ngo indi iri ku itariki ntabwo twajya dutangaza igihe indi izasohokera ntabwo igihe cyabyo cyari cyagera dufite ingoma nshyashya dukeneye kubanza kuyipromotinga igera tuzababwira n'igihe iyindi izazira gusa ingoma ze zirahari nyinshi hari amasingo yanjye hari n'amasingo ye ntibacike intege muri bagume hafi tukira kabisa abafana bacu muri tayari ubwo nabo babyumvishe mu gikari so mutubwire cyane yanyu bagerageze no kuba babakurikira kuko hari ukuntu bahita bavuga ati banyandikira cyabo bana n'iki amacano yabo ayatubwiye tukajya tunabakurikira tukareba niba koko banatwika atari bya bindi byanyu bakora n'iki iminsi ngaho bikaba birakona channel yawe bayita gute Shine tuvuga ngewe platform zanjye zose nitwa Shine P yaba YouTube channel Instagram ni Shine P1 1 ariko kandi hose ni Shine P kuri YouTube bajyeho hari ibintu byinshi byiza hari n'ingoma dufitanye yitwa Sorry twasohoye ingoma itaratworoheye yitwa Sorry akaba na true story ukuntu Sorry ni urukundo ni urukundo abajyo bayirebe hariho n'ibindi bintu byinshi byiza bagende barebe banakure subscribe badushyigikire muziki nyarwanda nyine ukomeze uzamuke tu nawe mugenzi wanjye nawe channel nawe platform zose ni King V Rwa indirimbo nshyashya dufite King V Rwa Instagram na byose Instagram byose ni King V Rwa ariko kuri Instagram ho kuri King harimo hajyamo rimwe ubundi ukandika King V Rwa byose nyine tuyibona ubwo reka tubasabe babasure barebe uburyo mutwika imbere cyakoze twikorera utuntu cyakoze ariko ako karimbo kitwa Sorry kitikare ubundi ako karirimbo ni nde wakanditse muri mwe noneho Sorry ndayamena yamena umuceri n'ubundi garega Sorry nyine twe twibereye classe nta na bitanu cyambireke tuzakagira ubutasi reka tubireka ka part 2 ako nyine bayirebe mani Sorry ni indirimbo nziza bayirebe kabisa akaririmbo keza kameze neza k'urukundo harya mwambwiye mukora nka crew cyangwa ni as group
ntago ari crew ni umwe tu ahubwo nuko nyine tuba tubona murahuza cyane turahuza byatari tukaba twasapotingana mu makorabo kandi nyine tukabona ko ari ibintu byiza man mu gihe nyine ubundi rega mubwire mu gihe utabona kurabo utavuga ngo Melody za makorabo n'abasani bo hanze batubwira ati zibagenda cyakoze ntabwo nyine mwe mugerageza gufata imbaraga mufite mukagenda muziteranya na bagenzi bawe tu twe rero nicyo dukora nikiri kuri Sean P kamubaze nawe ningushe umuntu ufite ijwi natwika by the way courage kabisa sibyo iyo urebye mu Rwanda ubu nyine kuzamuka bisaba iki kuri wowe kugira ngo utere imbere? icya mbere ni ukubikunda nyine gukunda uyu muziki turi gukora kuko buriya ikintu cya mbere kigutsinda man yuko ibintu ukunda nyine akenshi ugera ku nzozi zawe urabikunda kandi kuko iyo ubikunze ushyiramo n'imbaraga kandi ibintu ukunda ntabwo bikuvuna ubikora wumva nta kibazo ni ukubikunda ugakomeza ugakora yego nyine ugitangira abantu benshi baba baguca intege kuko noneho nta n'umusaruro ufatika kuba wagatangira kubona kuko nawe ukabona koko ibyo bari kukubwira nibyo ariko iyo ukunda bavuga ati uri kuyata amafaranga ati iyo ubikunda banaguca intege ngo natara ariko iyo ubikunda urakomeza ukarwana nabyo mani wumva wowe nta n'icyo ugomba nta n'ubwo umenya ukuntu wagiye studio tu reka tubaze na King wowe iyo urebye nyine mu bahanzi nibura ushobora kuvuga ati iyi nguyu ni role model wanjye cyangwa se niwe ngerageza gufatiraho icyitegererezo nyine ukavuga ati ngize amahirwe nanjye nk'uyu muntu tukaganira gatoya ikintu namusaba ni iki ngiki cyangwa se twakorana gutyo mbese muri make ni wowe umuhanzi mu Rwanda wumva we mwakorana featuring? umuhanzi igihe twakorana featuring nkaba batatu ariko ushyiremo uwa mbere batatu man uwa mbere gemba mbona tugiye mfana umuntu bitewe n'ibyo mbona akora tu ntagendeye wenda ngo kuri hiti cyangwa ku buryo akunzwe njyewe ngendeye ku buryo mbona ari talented umuntu yankokora bo bwa mbere nkishima ni Sean Breezy Yuda Boy yaba Yuda Boy azi kuririmba man noneho undi nyine ni Melody Melody urana Melody nawe kuki Sean Breezy aje imbere ya Melody kandi tuzi ko Melody yambutse n'imipaka akagera kure nabo bari abatanzania n'iki niyo hakurya kuki Sean Breezy ari we ugukuriye nyine ndagira ngo ubiganiriza bari kudukurikira babone kuri mu professional nyine mu byo uri kuvuga n'uburyo amajwi y'abari abantu babiri atandukanye de ikintu kimwe nemera nemera ko ari umuhanzi wagezeyo tu ari umuhanzi wagezeyo ufite stu zirenze ndetse afite n'ibiceri imana Melody afite amafaranga afite n'ibiceri product yagakwiye gukora igomba nyine n'ubundi kubiri heavy tu niyo mpamvu giye mvuze Sean Breezy ni umuntu nyine ukihiringa tu umuntu ukihiringa kandi ari talented wumva nyine man agiye anabishoboye ibintu akora tu rero impamvu mvuze Sean Breezy arihiringa kandi ari talented kandi giye nubaha nyine umuntu wihiringa kurusha wa muntu wagezeyo uri umuntu yagezeyo akwiye no kudiha ibintu ahubwo tukamujudge ariko rero ubuke ko ari munyakazi Suzanne munyakazi munyakazi no kuba ari munyakazi atanabaye munyakazi twabimushinze yaba ari ikibazo kuko afite amafaranga atabaye munyakazi twabimushinze ariko Sean Breezy igikorwa kimwe nyine kiba cyamuvunnye tu kiraza ukacyumva ukumva ko ari igikorwa cye kabisa ukavuga ati rero aho kugira ngo Bruce Melody nyine impamvu Bruce Melody na Sean Breezy mba batandukanyemo Bruce Melody yagezeyo man afite amafaranga afite studio bajya bavuga ko afite na TV si twabyinjira muri politike ntawamenye afite amafaranga biraro kuba yaduha indirimbo nziza we n'itegeko kuri we tu kuba yaduha indirimbo nziza kuko bitewe n'uko tumuzi ariko noneho nkareba nanone Sean Breezy nawe
akaduha indirimbo zijya kugera ku rwego rwa Bruce Melody kandi Sean Breezy ari nyine man bitaracamo akiri hasi agiye asoringa tu agiye asoringa bitaracamo rero nkumva yuko hari ubwo utareba ukuntu umuntu ari ubu ngubu tu ukareba hazaza ukareba ko Sean Breezy aramutse abonye rale nk'izo Melody afite man siri ntaho bahurira tu kabisa. Okay, byiza cyane. Turacyakomeje n'abahungu bacu ariko hari umuhanzi mutari watubwiye bamwita gute we? Undi muhanzi ni Nengabo ariko man nyuma yabo bose mbere yabo bose tu hazamo umwe nyine tu nakundaga nabikoraga fresh man nyeka ko jewe ewan rero role model wanje wa mbere unahoraho tu narongo mufita nka role model ariko nyine kumuvuga n'undi yaricikiye ubona ko nyine warumbaje ngabona abamakora bo nkishima kandi nyine byaba bigikonze man bundi niwe wa mbere nafanaga kabisa mu Rwanda nkavuga ati YB ni wa mbere kabisa cyakoze hamwe na school namumize akiza izari nka 2018 gutyo nigaga S1 ndamumira byatara abantu batangira no kunyita Bravani mu kigo man numva nyine niyo muntu numva muziki bashingiyeho kabisa. Okay, katubaze Sean P kuki wowe mu bitekerezo byawe no muri future yawe kuki wahisemo ukavuga ati reka njye kwiga muziki, kuki utavuze ati reka mfate isomo rya engineering cyangwa se njye kwiga ubudoktora, kuki wahisemo ibi ngibi? Ese ababyeyi babyakiriye gute? Kuki wowe wabihisemo? ubundi nge nago nize umuziki gutya mu ishuri tu wapi nize ishami niga ishami rya multimedia ya muziki nyine ngenda nyimbona n'abandi ngenda nikorera imihanda ntabwo ari kuvuga ngo nagiye mu ishuri ndicara ndawiga tu nuko byagenze. Okay, nabyisanzemo nkajya njya ahantu hose nagwa ku gapiyano nkarwana nako gutya. Ese wowe mu Rwanda ubona nyine ari inde ugize amahirwe mushobora kuba mwakorana featuring ku giti cyawe? Ni Ikirura. Ikirura ni inde ubwo? Ni Juno. Niwe Juno. Harya tangira ngo Juha. Ikirura. Juno uri ubona bikubitamo neza. Juno se umufanira iki muri? Man ari talented, icyo ni icyambere. Ni umukozi. Man uzareba ukuntu asohora indirimbo. Bibaza n'igihe yazikoreye. Kandi indirimbo nziza zifite melody nziza ziraryoshye, biranagaragara ko ukuntu nyine indirimbo ze igiye kuri YouTube ye ukareba ukuntu zirebwa, ubona yuko nyine arakurikiranwa tu. Kandi man ufashe igihe amaze muri industry ukagereranya n'ibyo afite usanga ararenze cyane man. Nundisha ngo na za Burundi n'icyo bundi yarariyo n'ikiriki abishe ura niwe uvuga ati nanjye nzabaho man Juno. ubwo mu minsi iri imbere naraje shyiraho bya bigozi n'iki byo kuba mufana ntabwo ari itegeko ko nanjye nabishyiraho. Mbaye numva mbishaka kubishyiraho nabishyiraho ariko atari kuvuga ngo nuko yabishyizeho. Ariko man ndamufana tu. Uwa kabiri twagiye mfana abafani benshi buriya ngiye kuvuga ariko ni umuproducer Element. Njye man nkunda abantu urumva bakora urumva ukabona bakoze ibintu bya danje nyine ukabona yuko ibintu bakoze byageze kure tu. aho bitabikwereka ko bashyizemo imbaraga nyinshi. Element of course ni umuhanzi n'umuproducer ashyiramo imbaraga nyinshi binakora kandi ubona ko ari ibintu azi man. nawe ndamufana bya danje. Ariko hari ukuntu ufana umuntu noneho wamara kumufana ukabuzi n'indirimbo ze. Buriya nta kuntu wadukubitira akantu k'ikirura huha niba ari huha tukabanza tukumvamo gakeya kuko ukuntu wamutatse baramwenyura tu. ase wowe ntabwo wibona man byose nakora Juno nyine ari muri babandi ni bariki Sweeter in the morning
wahoze umumanga ntabwo byari problem nuko nawe wifashe calling you my doctor I know you deserve it tanana mavano na uranira ijoro simuteze ijoro muri gitego joro amaflex ijoro waraye ijoro mugiye nijoro I give you fantasy you never see ya ni indirimbo ya Juno yitwa Monica ya iri kuri ya EPA 6 kg ya yitwa Monica okay byiza cyane Juno ubwo ahantu ari nyine nawe turamutwikiye nk'abandi bose none se we ariko nawe ubwo tuzareba uburyo akalinki tuzakohereza n'iki niba kazagera nawe akabikurikirana agomba kuzaguha agakora botu niyo waba umupampi se ukamutwaza bya biri neta aba afite ari ibidanje ni gake ariko ni gake kuko nawe arega nawe yari umupampe Juno n'ubundi yabanje gukina umupira akajya akina umupira ariko nawe yatwazaga abantu n'iki bya bintu navuze bakinana twakomeje kwa King reka mwibariza akabazo hari ukuntu abahanzi nyine batangira gukundwa bakagira amahirwe n'umuziki babigacamo byamara gucamo wabona ariko ugasanga umuhanzi no atangiye kwirya cyangwa se nk'urugero atangiye gushoka mu mico mibi ugasanga asigaye yinywera n'iki inzoga ku muhanda yasinze kandi abafite abamureberaho sometimes ugasanga yagiye mu bimogi yagiye muri club yarwanye wowe wumva impano yawe atari aho ngaho izanyura cyangwa ari ukuntu nabyo byafekita wa muhanzi ukizamuka oya biriya mani n'ubundi biterwa nataki waje mu muziki ufite tu ubundi hari ukuza mu muziki uvuga ati mani ngiye none ningafata nzarya ibyana nzanywa nyine nzambaya ariyo taki tu ako sege mu gihe none mba afite taki y'amafaranga gusa wowe niyo ufite mba afite taki y'amafaranga mvuga ati none igihe nzamfite amafaranga nzwi nkunzwe ese ibindi biyoga n'ibyiki abindi nari nzi ko nubwo hari ukuntu amafaranga aza na bya bindi nabyo bigahita biza nyine ubundi ibyaro bigatangira aho gukoresha ya mafaranga ibyo ukoresha ya mafaranga naho byihitiramo mani ariko nanone nta nubwo wajajinga umuntu nyine ngaranywa hari igihe biba ari n'amahitamo y'umuntu tu ariko ngewe mba afite taki y'amafaranga wenda amafaranga naza nzanishakira umugore nicyo cyakoze cyane aho ngaho none se hari ukuntu abahanzi bajya kuri microphone wenda bagiye nko kuririmba bagiye muri studio mwambwiye ko mukorana muri studio kwa Wevo ntabwo ndamumenya ko nawe tuzamutumira vuba ngo atubwire izo sound z'uburyo zikoramo ariko abahanzi baba bagiye kuririmba ubundi babyita ngo kwikaya muri ya style y'ubungubu yaje bakabanza bakikaya ngo bakitamo ngo n'iki none ngo bakajya kuri microphone ubwoba babujugunye mbese noneho yanganzo ngo bakayikuza muri make ibyo bintu namwe bijya bibaho iyo mugiye kuririmba uwo muntu rero niyo nganzo ntayaba afite tu umuntu ujye ubanza kwikaya urumva ni system akoresha kugira ngo ahubwo abone yanganzo ntabwo bavuga ko yanganzo aba yifite undi ufite inganzo mani umuntu aranakubyutsa ugahita umukomera akanabyumva ko ari fresh tu rero umuntu abanza kwikaya iyo nganzo ntayo kabisa ntayo okay imana ibikurinde Shampi twagiye Shampi mu gitondo cyangwa se sinzi igihe wandikira imirongo yawe niba ari nijoro cyangwa amasaha ya saa sita z'ijoro wowe ijya kwandika wandika gute uhera kuki uba ufite izina uri buherewe cyangwa uhita ufata title cyangwa se uhita uhera ku gitero ubanza izina ubanza igitero biterwa hari igihe mpereye ku izina wari nkagenda mvuga ati nshaka gukora indirimbo yitwa gutya iryo zina nyine akaba ari ryo ngenda nshaka nkandika ari ryo nyine nshaka indirimbo yitwa gutyo tu nkuvuga ati ubanza izina nkuvuga ati mfite izina nshaka gukora indirimbo yitwa gutya ariko akenshi mba mfite ide
ari nka story runaka nshaka kwandikaho nkayandikaho nyuma indirimbo namara kuyandika nkaza kuyitiramo izina ndayita uko bikunze kugenda kenshi. King, wowe inspiration zigufata gute? ngemera kuri message nshaka gutanga tu message yo nshaka gutanga message niyo meraho tu nkavuga ati wenda ngiye gukora uburyo abasani nyine baba bitwara muri stu niba ari nuko kwikaya akaba ari byo mvuga ati ngiye gukoraho kabisa. Icyo gihe rero iyo ngiye gukora nko kuri abo basani bikaya gutyo niho inspiration ziva zera kuri message nyine ngiye gutanga tu ku buryo wanantunguruka mbwira ati mubitera kuri iyi message ngahita nkurasira biterwa nyine niyo mfite message kabisa. Wow man, ndumva murenze kabisa, mwebwe courage kabisa, ntimuzacika intege, turaza kugerageza uburyo ki abadukurikira bazabona iyi video ikagera kure, niyo support ikaba yaboneka. King, ni ikirangwa mubaza kandi kabazo k'amatsiko dusoza, kuko hari abandi tugiye kwakira mu kanya, turagira ngo mba mfite ibibazo byinshi byo kubaza, turagira ngo tugeze ku musozo. Akabazo k'amatsiko gasanzwe ko mu buzima busanzwe atari n'ubuhanzi, wowe ugize amahirwe, hari ukuntu umuntu avuga ati njye ngize amahirwe mwahura wenda ku giti cyanjye ngereka nihereho, njye ngize amahirwe, sibyo? Ngize amahirwe Imana imbaje ati urumva ushaka guhura nande, njye ikintu nabaza nahita mvuga Satani. Ubwo mfite ibyo namwibariza Satani arega buryo buriya yaratwikaga, yaransobana n'ukuntu yatwikaga ari amajwi igihumbi n'ikirere n'aka-interview ariko nyine hashya. Wowe ugize amahirwe n'Imana ikubaje ati urumva ari icyo ushaka, cyangwa n'uwo muntu ushaka kuzahura nawe ninde? Njye ngize amahirwe nahura n'umukire wifitiye witwa umukire wifitiye amafaranga yetu witwa ndikurashaka izina nyine mwana umukire kumanaginga bigakunda cya umuntu nyine ufite amafaranga bizwi ba Coach Gael se so bafite amafaranga ufite none abantu nyine umuntu ba Coach Gael baba bafite amafaranga kandi bakunda ibintu bya entertainment music bayikunda byata ngize amahirwe nahura nawe kabisa. Champi, wowe reka tujye hano hafi muri East Africa, mu bihugu bigize East Africa, ugize amahirwe ni wowe muntu uba wumva wowe wahura nawe cyane, yaba ari muri politiki, yaba ari muri music, yaba ari muri madini, yaba ari mu buzima ubwo aribwo bwose busanzwe, ni wowe muntu wumva wowe mwahura ukaba wamubaza? namubaza nyine umuntu ukomeye nyine nawe tu urumva njye niba nahura na Satani, Satani ubundi yavuye Imana, Satani niwe ukurikiraho, biriya bya Bibiliya baba banatubeshya. niba ari ibishoboka agira umuntu ukomeye duhura, njye mba numva nakwifuza guhura na His Excellency Paul Senderi. His Excellency Paul His Excellency Paul Kagame. katoroshye gusa man, niyo muntu ubwo se ntabwo watitirana nyine urabyumva. Njye nyine umuntu mba numva nifuza kuzahura nawe tu nawe arimo. Ese niba ugize amahirwe tukagira gutya wenda mukazamurana wamubaza iki? Namubaza iki? nanjye kuvuga nkazamuzana ariko aya shwe ntabwo byakunda, wenda wowe kuko namumenya ejo nawe njye namubaza ikintu atekereza kuri muzika nyarwanda. Nicyo kibazo bamubaza, icyo namubaza cyonyine washobora kakabiri nta n'ibiceri wamwaka n'iki n'iki. ntabwo nawe ngiye gusabiriza reka. wamubaza ku muziki gusa? Ku muziki ese awutekerezaho iki? icyo kibazo, icyo gisubizo ndacyifuza, nifuza ko kumva akivuga. iyi link tuzayigeza muri Imana nibidufasha. Ngo tugisoza rero, hari abandi twari tugiye kwakira b'abahanzi nabo ndabona bari ku muryango, turaje tubakire gatoya. Twari tukiri kuri Swati TV show, abahungu bacu ngira ngo mu gusoza noneho buri tubanze nera
man nge first ndanera ingagari nyine tu wataginga nk'aka kaboro aba nta kintu yabikoraho noneho nkongera nkataginga abantu muri ino minsi bari kuvuga ati niba nta biceri afite uri kubona ko muri ino minsi umuntu uri talented kuzamuka ntabwo biri gukunda tu kuzamuka umupeti wifitiye ye njye mfite indirimbo mani bita ziba tu yitwa ziba ni boro tuzayikarugaho muri part 2 ni boro bigaragaza nyine uburyo iyo wandikiye nk'umusani cyangwa mu manager tu abantu obja ba Kensi bakubwira akakubwira ati mani ziba nta tarufite cyakoze zana amafaranga dukore ukibaza niba nta tarufite mani urazana ibiceri mukora iki ni ikibazo urumva ukabona ni ibintu bigoranye mani nyine muzika wo mu Rwanda dushyigikirane biba bigoye kubona Joyce akihiringa kandi melody hari aho yamugeza mu gihe Niger Tanzania Diamond ari gukorana na Harmonize bigatwika nyine tukabona ni ibintu bizima tu mu gihe hano mu Rwanda none abantu twita ko bafite umuziki The Benny na Bruce Melody bahora bahangana ngo batakora banga nzima nyine ngo natwe tuyivibinge nk'uko nacyo ibindi bihugu biturusha cyangwa se shaka umuntu kizamuka nkamwe cyangwa wari wese cyangwa umukobwa abe yanamuzamura umupetimani avuga ati wenda mubera akabando tu ibi nibyo nabireke kuzamura ahubwo twikuye ko tuba dushaka natwe tuba dushaka kuzamuka icyo tuba twifuza no kuzamura muziki ya Nyarwanda ahubwo nafatanye n'abariho tu afatanye na The Ben na ba Meddy ahubwo birirwe mu mashyari bo bazamura ino muziki kuko aribo tubona nko hejuru bazamure industry imbere nk'izindi kuko hanze barafashanya mani tubona kurabo nyinshi abisa ni nibyo inshallah bizacamo umunsi umwe bizacamo Champi nicyo wabwira abakunzi bawe cyangwa se bagukurikira yaba bari school yaba ari abo muri quartier kuko buryo ijya kurishera no ku rugo n'uza muri quartier niho bakuze ubu ngubu nuraba icyamamara ariko uzaba icyamamara anytime mu nzozi zawe nicyo wababwira rero mu gusoza kwawe dusoza ikiganiro simvuga byinshi ikintu nababwira bagende mfite YouTube channel bakore subscribe Instagram bafollowing mfite imbuga zose nkoresha nyine bankurikirane ngewe nanjye ndirede ko baha ibyo bashaka nibyo ngibyo kabisa thank you none ibigufashemo King nawe niki wabwira abakunzi bawe n'abagukurikira muri rusange dusoza ikiganiro yanjye icyo nababwira no gukurikira umuziki nyarwanda no gusupotinga nyine impano nshyashya tu impano zikiri hasi hanze hari abantu bafite impano none bafollowing na platform zanjye ziraba ziri mu King Virgwa platform zose nyine ni King Virgwa urahita ubonaho EP y'isuri iri mu kintu cy'ikimira ukuntu ni EP yanjye bayita On Milo basharinge subscribing ni nibyo kabisa murakoze cyane abahanzi bacu babiri twatumiye uyu munsi ikiganiro n'ahangaha kirangiriye Shanpi ni Shine P na King V. Welcome again. Tukaba dusoreje hano kino kiganiro tukazagira part 2 yacyo kuko turacyabafite turagira ngo tubapromoting babe bazamuka bagiye ku rundi rwego n'uko bariho indirimbo nshyashya kabisa mugende muyirebe indirimbo nshyashya bayita Meta cover bashyira amazina yacu leta bayibona kabisa promoting man turebe basure platform zanyu turebe ko ibintu byageraho byakwiye kugera kandi turabakunda cyane tu namwe mwakoze ubutaha tubatumira muzagaruka kabisa mwakoze cyane tukaba dusoje ikiganiro cyacu kuri Swati TV show naho ubutaha ubu ngubu tukaba twari kumwe n'abahungu babiri mu muziki bari bageze kure tukaba twabasabaga yuko mwakomeza gukanda kuri subscribe zabo no ku channel yabo mu platform yose bayababwiye wallahi bano bahungu barabasha pe tukaba tubashimiye rero icyumweru gitaha dufite undi muhanzi Kivumbi King tukaba twamukontaktinze tugomba guhura nawe ndetse tukaba turi kumwe na cameraman wacu nawe tukaba tumushimiye cyane kuko yitanze cameraman harya bakwita gute ko naryibagiwe bakaba bamwita Alice Tofa thank you Imana iguhe umugisha nawe utabakonze bacu thank you cyane